harino uyu ni Mpakaniye Francois utuye mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Musambira akagari ka Rukambura mu mudugudu wa Nkomani arumvikana asobanura ikibazo afite cyo kuba akomeje gusiragizwa n'ubuyobozi yifuza ko bumurangiriza urubanza yatsinze mu mwaka wa 2015 ndetse akaba yaranateje muri uwo mwaka wa 2015 kashe mpuruza ubufasha nsaba nuko bandangiriza narangirizwa urubanza nkabona ibyo natsindiye ikibazo cyabayemo nuko njyewe bakomeje kugenda bansiragiza nagiye ku murenge wa Musambira njyayo byereka umuhesha w'urukiko bimweretse ambwira ko ngomba kubitanga ku irembo nabitanze ku irembo n'ubu ngubu bambe byaheze muri system ndetse we akajya nkanamwandikira mfite na za message ze yagendaga anyuhiririza kazi nyuhiririza akambwira ngo azaza nihangane gutyo gusa ku ruhande rw'umuyobozi w'umurenge wa Musambira nyina Ndayisabye Christine mu butumwa bugufi yatwoherereje mu kwezi gushize kwa 10 nyuma yuko tumubajije iki kibazo cy'uyu musaza umaze imyaka isaga 7 asiragira ashaka uwamurangiriza urubanza akaba yaravugaga ko Muzehe Mpakaniye yagombaga kujya ku rukiko bakamwandikira ingano y'umutungo yaburanye ndetse tariki ya 22 z'uku kwezi kugushyingo muri uyu mwaka wa 2022 umunyamakuru aherekeza Muzehe Mpakaniye ku rukiko rukuru rwa Muhanga birangira asobanuriye ko ibyo basabwaga babikoze nk'urukiko ndetse ko yabawe n'uwo baburanaga ingano y'ibyo baburanaga babizi bityo ko agomba gusubira ku murenge bakamufasha ari nabwo umunyamakuru yongeraga kubaza umuyobozi w'umurenge wa Musambira noneho mu butumwa bugufi asubiza ko afite imanza nyinshi ku buryo urubanza rwa Muzehe Mpakaniye yazarugeraho mu mwaka utaha 2023 mu kwezi kwa gatandatu ku buryo bitaba ibyo yashaka umuhesha w'inkiko w'umwuga akamufasha gusa kuri iki kibazo umuyobozi w'akarere ka Kamonyi Dr. Nahayo Silver yatubwiye ko kino kibazo atarakize ndetse ko bidakwiye ko umuturage amara icyo gihe cyose asiragizwa n'ubuyobozi kandi abahesha b'inkiko batari ubumwuga bahari ku buryo agiye gukurikirana iki kibazo cyambere numvamo nuko iyo yaburanye urubanza akarutsinda wageze mu cyo kurangiriza urubanza urangiza urubanza arahari umuhesha w'inkiko ari umwuga arahari iyo atabashe bigaragaye ko umwe adafite ubushobozi bwo bajya ku muhesha w'inkiko utari umwuga mwishyure aza ku muhesha w'inkiko utari umwuga urubanza ntabwo rero ndimo ndumva impamvu urubanza rwaba rutararangijwe kugeza ku rwego wamubwira gutyo gusa kereka niba ahubwo harimo imbogamizi runaka ishobora gutuma wenda urubanza umuhesha w'inkiko adafite atabasha kurangiza ku bikunda kuko ibyo kenshi tujya duhura nabyo usanga mu gihe cyo kurangiza urubanza ahuye n'imbogamizi runaka yasobanura rero uzanye ukeneye kurangiza urubanza ko rurangizwa rimwe na rimwe ntabyumve akaba yashaka yakumva ko ari wenda ari amananiza cyangwa ari kumugora ubundi kindi iyo bigaragaye nk'uko nguko bimeze gutyo nibwira yuko nta tutura twamufasha tukamenya uko ikibazo kimeze ntago numva ko urwego rw'ubuyobozi dufite ubu ngubu nuko tugenda hariya muri Musambira na hanze mu nteko z'abaturage buri gihe na hantu tujya ku muganda na hantu hazi inzego zitandukanye yaba ari abadepite baje mu desante na hantu hagera inzego hari n'umuvunyi cyakora niba kibagejeho n'abanyamakuru twamufasha ndaje mu gihe atarabona ubutabera uyu Mpakaniye avuga ko uru rubanza yaruburanye bwa mbere mu mwaka wa 2008 aho abo baburanaga batanyuzwe bongera kumurega aho yaje kongera kubatsinda mu mwaka wa 2015 ngo kuva icyo gihe yakomeje kugana ubuyobozi bw'umurenge bwakomeje kumusiragiza kugeza amagingo ya ataragira icyo afashwa. Eric Habimana mu karere ka Kamonyi.